Nguhaye ikaze kandi ngusuhuje mu izina rya Yesu, nkwifurije amahoro aturuka ku Mana. Ndashaka kuganira nawe nkubwira ngo Yesu agambiriye kukwereka ibyiza. Ndafatira mu ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana, igice cya mbere mu murongo wa 50. Bibiliya iravuze ngo, Yesu ati, mbese wemejwe nuko nkubwiye nti nakubonye munsi y'umutini, uzabona ibiruta ibyo. Iri jambo dusomye ni iryo Yesu yabwiye Natanayeli. Yamugeze imbere amubwira ibimwerekeye, undi aratangara, atekereza ati umuhanuzi ukomeye arabonetse. Ariko Yesu aramubwira ati, mbese utangajwe n'ibyo ngibyo nkubwiye? Utangajwe nuko nkubwiye ko nakubonye? Ahubwo uzabona ibiruta ibyo ngibyo. Muvandimwe, nshingiye kuri iri jambo, nagira ngo nkubwire ko Yesu agambiriye kukwereka ibyiza. Agambiriye kukwereka ibirori, byaba ibyawe cyangwa se iby'abana bawe. Agambiriye kukwereka umwanya mwiza, agambiriye kukwereka aho ushora urushundura ukaroba, ndashaka kuvuga aho ushobora gushyira ubucuruzi bwawe. Agambiriye ibyiza ntashobora kurondora. Icyo mpamya ntashidikanya ni uko Yesu agambiriye kukwereka ibyiza. Reka muhe ubuhamya butoya. Umuntu umwe wakijijwe, yari asanzwe acuruza akabari, yakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Maze gukizwa, ahagarika ibyo gucuruza akabari, ahagarika ibyo gucuruza inzoga. Birumvikana ko yari yinjiye mu kindi gihe, kuko aho yinjizaga, amafaranga yinjizaga ntiyari akizi. Ariko yigira inama yo gusimbuza ibinyobwa birimo alcohol, birimo imisemburo isindisha, alimentation. Nagira ngo nkubwire ngo Imana yamuhaye umugisha, abona urwunguko, abona inyungu iruta izo yakuraga mu nzoga. Yabonye ibyiza biruta ibyo yari yarabonye mbere y'uko ahura na Yesu. Muvandimwe, nagira ngo nkubwire yuko niwemera guhura na Yesu, niwemera kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, nta gihombo uzagira. Kandi wowe wamwakiriye, uyu munsi ukaba urimo ubona ibibi, ukaba urimo ubona ingorane, ukaba urimo ubona hamwe bavuga ngo nta kigenda, humura. Mu mvugo y'uyu munsi, ibyiza biri imbere. Ndahamya ntashidikanya yuko Yesu agambiriye kukwereka ibyiza. Wowe gusa mugumeho, wowe gusa mwisunge. Gukizwa ni byiza, uzabona ibyiza biruta ibindi. Kuguma kuri Yesu ni byiza, uzabona ibyiza biruta ibyo wabonye. Maze Yesu akugirire neza. Nyemerera dusengane Imana. Mwami Mana, ndagushimira ijambo ryawe. Mwene data, tumaze kurisangira, nanjye ubwanjye duhishurire neza inzira yanyurwa, kugira ngo tubashe kubona ibyiza biruta ibyo dufite uyu munsi. Dukeneye ibyiza ku bana bacu, dukeneye ibyiza mu kazi dukora, dukeneye ibyiza mu buzima bwacu bwa buri munsi. Iyubahisha utwereka, iyubahisha utuzibura amatwi, iyubahisha utuyobora, kandi turagushimye mu izina rya Yesu. Amen.